twongeye kuba ikaze kuri Gikwiye Dio Instant amorema nakomeze kubana namwe nizere ko ahantu hose muri mumeze neza natwe tumeze neza. Rero umuntu mugiye kubana hano ni Pauline nkuko mumeze kumenyera buri gihe ari gihe tubana ku matere twagiye kugurisha amazu cyangwa ibibanza ariko noneho twaje kuganira. Ahantu nicaye ni kuri biro yacu dukorera mu karere ka Huye. Ubu ngubu tugiye kuganira mu ntara y'Amajyepfo murabyumva. Tugiye kuganira rero bimwe mu bibazo duhura nabyo twagiye kuri tere kubonana n'abakiriya kuganira nabo nyine ibibazo bigiye tugenda duhura nabyo twashatse ko tumenyera hamwe ubumenyi bwabyo tukamenya ese biterwa n'iki twabikosora gute twakora iki nyine ni ibintu twese biturira muri rusange. Rero hano nge nago nabishobora njyenyine ndi kumwe n'umuntu wundi dukorana tugiye gufashanya uko abyumva tukabasha nyine gusobanurirana uko tubyumva namwe mukaboneraho mukabimenya kuko ni amakesisi tujya tubona mu kazi kacu ka buri munsi. Reka tubanze tumwakire. Mwongeye kwirirwa neza? Twiriwe neza. Ye nitwa niyo mugabo Jean Claude nkaba ntuye hano mu Majyepfo niwo umuryango wanjye uherereye. Turakwakiriye kuri Gikwiye Dio Instant. Yego murakoze. Ego nkuko rero mumaze kumubona ni umuntu tugiye kubana ariko nago namwita umutumirwa kuko turakorana tuba turi kumwe mu buzima bwacu bwa buri munsi. Niyo mpamvu twicaye tukareba tukavuga ngo ese ni ibihe bibazo duhura nabyo ku matere nyine tugenda tubona ibintu nyine twabasha kwicara tukaganira nk'imbogamizi zitubaho cyangwa ziba ku bakiriya bacu twabasha kuganira. Nawe ndabizi neza kubizi ibyo tugenda dukora. Yego. Rero uno munsi hari ibintu dushaka kuganiraho ariko specially turashaka kwibanda ku kintu bita UPI. UPI ni iki? UPI ngende kumva ko ari UPI. Ubundi UPI ni iki? Amakuru yose ajyanye na UPI na yahe? Ese UPI ni iki cyangombwa mu bintu byo kugura cyangwa kugurisha ubutaka? Nibyo bintu tugiye kuganiraho n'umuntu wese utaruzi UPI yigire hino arebe hano kuri YouTube channel yacu amenye UPI. Yego natwe nago tubizi neza ariko mu bice tuzimo cyangwa mu byo uko tubyumva turagerageza kubibabwira mwagenda mukegera n'ahandi hantu abandi bantu babishinzwe babizi nabo bakabafasha kubasobanurira. Ariko twebwe nyine ni amakesisi twagiye tubona ku bakiriya bacu cyangwa ku bantu bacu tugenda duhura nabo turavuga why not tutaza ngo twicare tubafashe nyine kubyumva nkuko tubyumva kose twe nakazi kacu nakazi duhoramo buri munsi twifusha ro kubasangiza. Reka mwakire nanone ariko noneho atubwire UPI ubundi niki. Ngewe numva ngo ni UPI bisobanura iki mu magambo arambuye ko numva ari inyuguti ese havuye mu magambo arambuye UPI niki mu magambo yose. Ubundi UPI ni ijambo rituruka ku rurimi rw'icyongereza unique parcel identify. Yego. Nanjye ndi kubyumva ko ari unique parcel identify ariko se ni icyongereza rero ndashaka kumenya unyemerere udusobanurire neza atari icyongereza niki. Ubundi ni UPI ni nka kode ibika amabanga navuga ni ibika makuru y'ubutaka. Yego. Muri ayo makuru y'ubutaka rero haba hagiye harimo ibyiciro bigiye bitandukanye ari byo turi buze no kuza ukomeza tuza kubabwira mu gihe turi bube tugikomeje kino kiganiro. Urakoze. Already iyo uvuze ngo ni code ngiye hita niyumvira imibare. Nika numva harimo imibare. Yego. Harimo imibare. Okay. Noneho rero ugiye kumfasha umbwire ese ubundi kwera iki UPI bayita code. Oya. Ubwo kode icyo ni ukubika amakuru na amakuru udahita ubona aha ku karubanda. Nk'ubu ngubu tubare nuko uri munyihutisha ariko ntekereza yuko twakagombye kubanza gusobanukirwa tukamenya iyo UPI twabonye yuko ituruka ku rurimi rw'icyongereza turongera tubona yuko UPI ibika amakuru y'ubutaka na nyir'ubutaka. Yego. Noneho ubwo UPI ntishobora kubaho hatarimo nyir'ubutaka. None se ubwo hari igihe ubutaka tubare wenda nk'aha mu Rwanda iwacu aha mu Rwanda iwacu UPI
nta butaka na buke budafite UPI, ariko hari ubutaka budafite muri registre utabonamo, budafite amakuru kuri uwo muntu. Rero niyo mpamvu usanga bubaruye kuri leta mu gihe cy'agateganyo. Yego, ku buryo ugiye kubarura leta ibwikuraho ikabuha nyir'ubwite, ariko mu gihe ayo makuru adahari buba bubaruye kuri leta by'agateganyo. Yego. Urakoze. None se ikibazo nshaka kubaza, UPI igira ibyiciro? Yego, buriya rero UPI nayo mpamvu hari akantu ngira ngo kugira ngo dutegure kino kiganiro byari byaturutse ku bantu, umuntu guhamagara akakubwira ngo ngwino ngurishirize ngo ikibanza, noneho ukamubwira se UPI wampaye UPI, ugategereza ugaheba, cyo ugasanga nta niyazi, noneho akanakubwira ngo ntayo mfite, yarangiza akakubwira ngo nayigabanyijemo ibice. Ni ukuvuga ngo hari ikintu twakagombye gusobanukirwa. Iyo UPI niyo wabaye nk'uyicamo ibice, wayigabanyijemo, bagiye gukora ari byo bakunze kwita gukora subdivision. Ni ukuvuga ngo ni igihe wafashe ya UPI imwe, ni umubyeyi w'izo zindi zagiye zikatwamo. Ariyo mpamvu tujya tubabwira ati hano hantu dufite site nshyashya irimo ibibanza bigera ku 10. Muri ibyo bibanza 10 twagurishije 5, hasigaye bingahe? Ni ukuvuga ngo twafashe ya UPI yose hamwe, yari iri hamwe, noneho turangije tuyicamo ibya bice. Noneho bya bice rero UPI duhawe ntabwo iza ari ya yindi, duhita duhabwa UPI nshyashya. Kandi izo nizo twebwe tugomba kumenya, kuko wa mubyeyi aba afite ahantu yashyinguwe. Ni ukuvuga hari aho ari, ariko noneho twebwe icyo tuba tugomba kumenya niyo UPI nshyashya. Ntabwo rero uwo muntu yongera ngo aguhe ya UPI yarasangana. Benshi bajya bakora ayo makosa, ugasanga niba umubajije arakubwira ko yakoze subdivision, kandi yarangiza akaguha ya UPI ya kera. Ya UPI ntibigikora, abagomba kuguha UPI nshyashya. Ni nayo mpamvu natwe hano kuri GCN Rio Estate tuguha ikibanza uri buhite ukorera mitasiyo. Rero abantu nkanjye bahita bibazanga isi mitasiyo ni iki? Mitasiyo nabyo tuzabigeraho mu kiganiro gikurikira, kuko ibintu by'ubutaka ni uruhererekane. Ni uruhererekane kabisa, ibyo bintu ni ibintu bini. Hari n'ibyo ubu ngubu turimo tuvuga, twe turabivuga nka kampani kandi nk'ibibazo twahuye, ariko hari igihe bizaba ngombwa, hari ababishinzwe. Nk'ubu ngubu mu gihe udashoboye kutwegera ngo tube twakubariza, wakwegera n'umurenge utuyemo. Ni ukuvuga hari abashinzwe iby'ubutaka, abo barandi manager ba mu mirenge bagusobanurira kurusha twebwe n'ibyo tuba tubabwiye. Bitashoboka ukaba wagana n'akarere. Nk'ubu ngubu hano mu majyepfo, hano ruguru mu karere hari one stop center ishinzwe iby'ubutaka. Urumva ugiye baguha amakuru arenze twebwe ayo tubahaye. Rero impamvu twebwe tubibabwiyeho nuko twebwe n'akazi kacu nabibabwiye nkitangiye ikiganiro, nibyo bintu dukora. Twe twaragiye tureba imbogamizi abakiriya bacu bagira, turavuga ngo reka aribyo tuzaganiraho. Niho mpamvu rero twabishe kubibabwira tutirengagije ko hari abantu babishinzwe kubikora cyangwa kubitangamo ubumenyi. Niyo mpamvu turi hano. Rero nari nakwibagije ngo ese UPI igira ibyiciro? Yego, muri UPI tubare wenda hari intara, hakaba n'umujyi wa Kigali. Mu mujyi wa Kigali ni umubare warimo, mu majyepfo ni umubare wa 2, iburengerazuba ni umubare wa 3, mu majyaruguru ni umubare wa 4, noneho iburasirazuba ni umubare wa 5. Ubwo ngubwo iyo ni kode ziranga UPI. Ubwo ngubwo ngiye bambwiye ngo ufite icyangombwa wenda
hano mu majyepfo ariko ngasanga hariho rimwe ntabwo byaba ari byo baba baguteye igiti baba bantuburiye cyangwa banyifatiye cyangwa nabyungukiye ariko nanone nta kintu naba mfataho kubera ko ntago byaba bigoranye. Niyo mpamvu rero ari nko dusanga abakiriya nuko hano nyine nshaka kukubaza kugira ngo dusobanurire abantu, ariko hari igihe ugasanga nk'umukiriya dufite ari kutubwira ngo mfite UPI ngwino ndebere, ariko nyamara twagenda tuzi ko ari mu mujyi wa Kigali tugasanga ariho nka gatatu. Nibyo bintu rero twabonye kugira ngo tubashe nyine kubikemura, kugira ngo nyine tubashe kubivuga uko tubyumva, wenda n'abandi badukurikiye cyangwa abantu bacu bareba ibintu byacu bakomeze kugenda basobanukirwa. None se kumbwiye ngo UPI nyine ifite amakode ahera mu ntara y'umujyi wa Kigali tukamanuka mu ntara y'amajyepfo tugakomeza tukamanuka no mu zindi ntara, ese iyo tuvuye mu ntara tujya hehe muri ayo makode? Oya, wenda ahangaha twababwiye yuko aho duherereye mu ntara y'amajyepfo mu karere kacu ka Huye, mu kagari mu murenge wa Ngoma, mu kagari ka Kabutare. Dushobora kubaha urugero kuri iyo UPI. Ahangaha akarere kacu ni 04. None akarere ka Huye ni 04. Twarangiza tukajya ku murenge. Umurenge wacu ni 009. Yego. Noneho twagera hano mu kagari ka Kabutare, mu kagari kacu ni 01. Umubare wundi uheruka niwo uranga nyir'umutungo. Okay, ubwo noneho habanza mu ntara twamanuka tukajya mu kagari, twagera mu kagari agahitazaho nyiri ubwo butaka. Nyiri ubwo butaka ariwe nyiri. Wenda twabaha nk'urugero nk'aha ngaha duherereye ubu ngubu turi mu ntara y'amajyepfo. Ubwo ni ukuvuga ngo ni 2. Turabona 2. Noneho tugire bare, tukaba turi mu karere ka Huye ni 04 bare, tukaba turi mu murenge wa Ngoma ubwo ni 09 bare, tukaba turi Butare mu kagari ka Kabutare ariyo 01 bare, hagahita hajyaho umubare uranga nyir'umutungo. Tubare nkawe tugiye kubona ko ari wowe, wenda ufite umubare uherwa uri hano, iyi Parcel turimo ni yawe wenda. Ubwo turabona 2 yego bare 04 akarere kuri mu karere ka Huye, bare 09 mu murenge wa Ngoma, bare 01 mu kagari ka Butare, noneho bare wenda 65. Tugahita tubona umuntu kanaka utuye ahangaha ariwe Pauline, ubwo icyangombwa cye niki. None ndikumva byumvikanye kwa ko n'abantu batari bazi UPI cyari cyo, hari notion nkeya babasha kumvaho cyangwa kumenyaho kubyo turi kubabwira. Yego, niyo mpamvu buriya impamvu tuzanye kino kiganiro twakongera wenda tukabisubiramo. Hari umuvandimwe waduhaye icyangombwa atubwira yuko icyangombwa cye kiri i Kigali. Noneho akimara kutubwira ko kiri i Kigali, tugiye tubona ifite UPI itangizwa na 2. Turebye turavuga ati ko tubona kiriho bare 2. Dukurikiranye dusanga kiri muri Kamonyi. Ni ukuvuga ngo niba kiri muri Kamonyi, hari igihe umuntu abyitiranya akumva ko Kamonyi ari i Kigali. Rero nibyo twanamubwiye, amera nk'utugisha impaka. Ariko
abantu benshi ayo makuru ntabwo baba bayafite, nayo mpamvu twifuza ko byakomeza, n'ushaka akatubaza tukaba twamusobanurira. Yego, hari abenshi rero watubaza, wagenda muri komenti ukandikamo ukatubwira ngo mfite iki kibazo, wambwira kuri iki ngiki. Natwe turagerageza uko dushoboye kugira ngo abantu bacu cyangwa abakiriya bacu cyangwa n'abantu bose tugenda duhura nabo babashe kumva ibintu neza, ku buryo ushobora gutunga ubutaka ubizi ko ufite UPI yabwo, nyine ubizi ko ubwo butaka ari ubwawe bukwanditseho ari we nyirabwo. Hari n'abanerega basigaye batunga ubutaka ariko nta byangombwa bafite. Abo bantu twabakangurira, harimo umuntu ugenda akagirana amasezerano n'abantu bakandikirana kubwo butaka babuguze, ariko twabakangurira yuko icyo gihe, tukababwira yuko icyo gihe icyangombwa kiba atari icyabo, arakiguze ariko mu makuru ahari handitsemo yuko icyo cyangombwa kikiri cya wa wundi. Twamukangurira guhita yihutira gukora mitasiyo. Mu gihe atarakora mitasiyo, twavuze ku bijyanye na subdivision, ni ukuvuga ngo yakagombye kugenda agafata icyo gice cye agasigarana ikindi, uwo nguwo agasigarana ikindi, noneho yarangiza icyo gice agashobora kuba yagikorera mitasiyo. Rero ni byiza ko tuba abasirimu twese tukamenya iby'ubutaka bwacu, cyane ko bari ibyacu, ni twe biba byanditseho. Hari n'ibindi bintu usanga umuntu arakubwiye ngo arashaka, kuko tunakira tunafasha abavandimwe gusaba uruhushya rwo kubaka. Mu by'ukuri harimo umuntu ukubwira ngo bambwiye yuko ngo duhe ibyangombwa. Twebwe nk'abantu ba kampani Gikwiye Estate, icyo dukora ni ukwakira impushya abantu zo kubaka, ntabwo twebwe dutanga ibyangombwa. Icyo gihe rero kugira ngo tukwakire uruhushya, dushobore gusabira uruhushya muri sisiteme, ni uko ugomba kuba waduhaye icyangombwa kandi ukaduha icyangombwa cyawe. Rero hari uza akakubwira ngo ndashaka kwaka uruhushya rwo kubaka, nta na UPI yagira. Ni ikibazo cy'ukuntu umuntu atamenya amakuru kuri ibyo ngibyo, ariko nizere ko ubu ngubu niba bari kino kiganiro bari bubashe kureba ibijyanye neza na UPI, akareba, ndabizi neza baraza kubyumva, kandi muze kubitwereka, muze kubitubwira muri komenti, muze kutubwira ngo namenye iki ariko sinasobanukiye iki ngiki. Turi hano kubera mwebwe, tuzagaruka twongere tubibabwireho, tuzagaruka twongere nyine mujye mutubwira ese ni ibihe mutumva, ni ikihe kintu mushaka ko tubabwiraho. Amakuru make dufite tuzajya tuyabaha. Muri ibyo waba ukuyemo iki? Naba nkuyemo byonyine ngewe UPI sinarinzi cyari cyo, ariko ubu ngubu ushaka kumbaza ngo UPI ni iki, akubwira ngo ni kode ibika mu makuru y'ubutaka cyangwa ya nyir'ubutaka. Yego, uwadushaka rero, yadusanga aha ngaha ni Gikwiye Estate, ni ku biro, dukorera mu karere ka Huye, niho biro yacu iri, ariko dukorera n'ahandi hantu henshi hatandukanye. Dukorera rero mu karere ka Huye kuri Credo, Neza kuri hoteli Credo, uhita tubona handitseho Gikwiye Estate, n'ubu niho twicaye uhita tubona. Rero hari abantu banakwifuza kuganira natwe banatureba, tukabasobanurira bari kutureba, bakavuga bari abantu karibu iwacu, karibu kabisa, ngwino tuganire, ngwino tugusobanurire, ngwino tugufashe. Kandi twebwe narabwiye ngo turagura tukanagurisha. Ndabizi ko nawe ufite ubutaka bwawe. Yego, uwanashaka kudusobanurira aho ariho hose ni Kigali twagusobanurira. Niyo mpamvu bavuga ngo ugiye gutera uburezi agira ate arabwibanza. Niyo mpamvu tubanje guhera aha ngaha, ariko intara zose tuba duhari, kandi n'uwashaka ko tumusobanurira ibindi twamusobanurira. Yego, ni naho uzasanga noneho ikiganiro gikurikiyeho tuzabagezaho na hariya i Kigali, tunabasobanurire no mu masite gutyo. Rero ibyo ngibyo ntago twabimenya atari mwe bitubwiye. Nyamuneka nimugende muri komenti
mutubwire ese ni iki mwumvishije, ese ngewe ko nkuyemo ko UPI nyimenye, wowe ukuyemo iki mu byo tuvuze, ndetse n'abandi tubashe kumvikana neza. Rero mwakoze kubana natwe, yari GCN Dio Instant ibagezaho n'ubundi amazu cyangwa ibanza. Muri kwibaza ngo ese kuki tutakoze, kuki tutagiye ku matere, ariko nyine naho tuzajya. Murabyumva ko UPI ari ingenzi cyane mu bijyanye no gucunga ubutaka, ari byo muri mu Cyongereza bita RICE, ariyo Land Administration Information System. Muri kumva ko aho hose hakubiyemo amakuru yose y'ubutaka abasha kugabanya ubutaka ndetse naho buherereye. Karibu iwacu rero, turabakunda. Bye. Bye.